ni kubera iki waje gushyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi? Yampaye girinka. Ubu yaranyubakiye. Ngo yantangiraga mitiweli ariko mitiweli yitangira. Itariki 15 nibwo amatora ateganyijwe, uzaba ugiye gutora hagana he? Ku gipfunsi. Bambu naje ni kwatugeza ibyiza. Amatatu kuyanywa ni yose, bambu nari kumushyigikira. Wowe ubu ngubu umaze kugera kuki? Ngiye ejo mfite amashanyarazi mu nzu. Hanyuma niki witeze kaza kugezaho muri iyi myaka itanu iri imbere? Ibyinshi yarabikoze, ibisigaye byo biroroshye byazakora. Byinshi azaduha amashanyarazi n'imihanda yarabiduhaye, azaduha n'ibindi n'ibindi byinshi byose. N'ingoko n'ingwavu zizaziza tuzazibonera ku gihe. Hanyuma ndi kubona abantu b'urubyiruko aha ngaha benshi cyane bagushagaye. Kuri 15 muzaba muri hehe? Kubera iki wahisemo kuza gushyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi? Yaduhaye amazi, yaduhaye umuriro, yaduhaye imidugudu. Turi aho, turi abagore kandi turashima Imana. Ni iki wumva yaza kugezaho mu myaka itanu iri imbere? Yewe urabona ndi umukecuru, ariko nubwo ndi umukecuru rwose ndi gushaka iterambere. Yego. Ndashaka kugira ngo nibura wenda mu myaka itanu uzabe utaha, nanjye nzabe ndi umukecuru ukomeye kandi ushima. Uko ndi ntabwo ariko wenda mu myaka itanu uzaza nzaba mpagaze. Ubundi kera naritinyaga, ariko ngubu naratinyutse kubera Paul Kagame. Paul Kagame yangejeje kuri byinshi. Kubera ko ubundi ntabwo najyaga mu ruhame ngo mbe nabasha kuvuga. Nta n'ijambo nagiraga, ariko ubu ngubu ijambo ndarifite. Ubundi umugore usobanutse, ndi umukecuru usobanutse, nzi gusoma, nzi kwandika, icyongereza kirimo n'igifaransa ni cyiza. Uretse indimi, mu bijyanye noneho n'imibereho myiza, ugeze hehe ubikesha imiyoborere myiza? Imiyoborere myiza ndayishima rwose, kuko ubu ntabwo nahise gutanga mituweli. Ariko ubu ngubu abana bafite abana bane, kandi bose bariga kandi n'abari hehe. Tariki 15 ni umunsi w'amatora ku bantu bari hano imbere mu gihugu. N'aha ni Rubavu niko bizaba bimeze. Umunsi w'amatora tariki 15 tumuri inyuma. Mwese hehe? Ubwo ipfunzi. Hanyuma ni ukubera iki wahisemo kuza gushyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi kandi uzihindutse? Naje saa cyenda. Ngiye kumutora. Ngiye kumwamamaza. Kuko mushyigikira bitewe n'uko afite icyo yangejeje. Icyo yakugejejeho ni iki? Yambaye ibati, ambereza umuriro, aduhereza byose, asigaye akora imihanda tuyigendamo. Yego. Kuri kaburimbo naba mvuye kuri sako ngafata 1,000,000 maze kugafata, asigaye ikajya kuri moto ikanjyana, ikagenda iranyereza ariko. Uvuze kuri sako? Uvuze kuri sako mpita nibaza ngo ufiteyo agafaranga? Mfiteyo agafaranga. Gaturuka he? Kuri perezida Paul Kagame. Hanyuma ni iki wumva noneho yaza kugezaho muri iriya myaka itanu iri imbere? Icyo azangezaho ni icyo azamba. Tariki 15 tuzajya kuri site y'itora hano hafi aha ngaha. Hafi nzamutora, mutoreshe n'amaboko abiri. Kandida wa FPR Inkotanyi, ntabwo umushyigikira, icy'ibanze cya mbere ni uko adukorera umutekano. Isaha n'isaha nk'ubu ndahaguze saa tanu, mu kagari ngiye kureba umupira kandi nawubonye. Abageze nk'utaza nta n'uwigeze ambaza izina. Mbega muri rusange kuri we uravuga ati yatugize umwe, aduha uburenganzira bwo gukora ibyo dushaka byose bishobora kuduteza imbere cyane. Urubyiruko rw'aha ngaha ubona niki umukandida wa FPR Inkotanyi yabagejejeho? Yego. Natwe nk'urubyiruko turi aha ngaha, urabona yuko turakeye, icy'ibanze ni isuku. Ati nawe imbere harimo tuti. Urubyiruko ni isuku. Icya kabiri ni ugukunda umurimo. Imbere muranyumva, ukwete muranyumva neza. Ni ukubaha. Muranyumva neza. Ari umukuru, ari n'umuto. Ari ukurusha n'uruta. Muranyumva neza.